Urujya n'uruza rurakomeje muri santire ya Kora iherereye ku muhanda Rubavu Nyabihu Musanze. Ubucuruzi burakomeje kandi ibinyabiziga bikomeje kwisukiranya umunota ku wundi, bitwara abagenzi ndetse no kuzana ibicuruzwa muri iyi santire. Abacuruzi n'abahagenda bishimira iterambere bagezeho bitandukanye na Kora yo hambere. Twateye imbere, urabona ko etaje hamaze kuzamuka ama etaje abiri, amazu yaravuguruwe. Imiyoborere myiza kwanza niyo dushima, kuko niyo ituma ibi byose tubibona. Dufite ibigo by'imari, turacuruza, tukabitsa. Kera zari inzu zari zihomeshejemo amase, ibishagari by'inturusu, ariko ubona ko hakeye ubu, hari iterambere, amashanyarazi arimo, amashuri menshi, iterambere, amazi yabagezeho. Gusa abacuruzi n'abagenzi bagenda muri santire ya Kora aherereye mu murenge wa Bigogwe bavuga ko babangamiwe no kutagira gare y'ibinyabiziga, ibikomeje kuba intandaro y'impanuka za hato na hato. Hano dufite ingaruka iraturenze. Iterambere ryacu ryari rimeze neza, ariko kubera kutabona ubwinyagamburiro kubera gare, iterambere ryacu riri guhubangana. Ubaza uburyo abacuruzi bari kubyigana n'imodoka n'abaguzi, turabangamiwe, kandi imyaka igiye kuba hagati ya 5 n'10 tubwirwa gare, tubwirwa gare. Turasaba ubuyobozi ko bwatwubakira gare na za parking z'impande zikagaragara. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bwemeza ko hamaze kuboneka umushoramari uri kuganira n'akarere kugira ngo iyi gare yakora izubakwe, nk'uko byemezwa na Mukandayisenga Antoinette, umuyobozi w'akarere ka Nyabihu. Twari turimo ubu ngubu gare ya Mukamira isa nk'irangiza kwegurirwa abikorera. Rero uwayifashe cyangwa se uzayikoresha, twari twanamuganirije icyo kintu cya hariya muri Kora ndetse no muri Vunga, tugira ngo biba byiza aramutse ahafashe akahafatira rimwe, ko byaba byiza kurushaho. Numva rero nkurikije ibiganiro uko bimeze ashobora kuzabihuza. Gusa ntabwo ari we wenyine wabikora gusa, n'abandi bishyize hamwe nka PSF, iyo tugirana ibiganiro nabyo byaba byiza kurushaho. Dushyize imbaraga mu kuvuga ngo icyo cyifuzo cyagaragajwe tuzasige hari umurongo tugihaye. Santire ya Kora imaze kugezwamo ibikorwa remezo bitandukanye. Ni santire ikoreramo abacuruzi barenga 4000 umunsi ku munsi. Ni santire iganwa n'abaturage barenga 20,000 ku munsi, nk'uko bitangazwa n'urugaga rw'abikorera mu karere ka Nyabihu. Robert Byiringiro, mu murenge wa Bigogwe, mu karere ka Nyabihu.